Hey hey my people, bimeze bite, bimeze bite? Ni umuhungu wanyu Left Hand ugarutse, noneho nje kukwereka uburyo wasiba ifoto yawe washyize kuri Facebook, ya foto nyine uba warapostinze nk'ifoto ikuranga, niko babyita mu Kinyarwanda. Ngeze kukwereka noneho uburyo wayisibaho burundu ikavaho, byari byarananiranye, abantu byose byarabananiye, noneho nje kubikwereka. Icyo nkusaba, kora subscribe, ubundi nze mbikwereke nta kibazo. Kurikira noneho wowe banza ukande subscribe aho ngaho kuri ako kantu kanditseho subscribe hasi niba utarayikora, ubundi twikomereze. Twagiye, urahita uza kuri application ya Facebook nk'ibisanzwe, iyi ngiyi uyikandeho, utegereze ko ifunguka, nurangiza uhite uza hano uturongo dutatu utu ngutu ube aritwo ukandaho, nurangiza uhite uza ukande hano nyine kuri profile yawe, hari izina ryawe, uhite uhakanda utegereze ko bifunguka, nibimara gufunguka urahita uza hano handitse ngo foto, hano handitse foto, ahambere handitse post, ahakabiri foto, ahagatatu riri, urahita uhitiramo ahanditse photos, uze uhakande, bahita bakwereka amafoto yose, amafoto ugiye ufiteho nyine, urahita uza wihitiremo ahanditse, n'aya yose aba ari amafoto washyizeho, ushaka yose kuyasiba wayasiba, ariko twe turashaka reka twe twihitiremo profile picture yayandi abantu baba babona nyine, iyo umuntu akanze kuri ntuza yawe ahita abona ubundi aya ngaya, uhite uza uyakandeho, urebe ayo utagishaka abantu babona, tuvuge ko ni urugero iyi ntagishaka kuyibona. Iyi turahita tuza hano kuri tuno turongo dutatu, uhite uza udukandeho, uhite ukanda hano handitse ngo delete, uhite uhakanda. Are you sure you want to delete this photo? Yes, uhita ukanda yes. Iyi foto urangije kuyisiba sasa, uhita wongera usubireyo niba hari indi ushaka gusiba, urabona ko yagiye, reka dusibe n'iyi ngiyi kugira ngo ubyemere, iyi ngiyi yanditseho ngo inana, iyi yari profile picture yacu, reka nze nsubire inyuma nyibereke. Sorry kubatinda, ariko reka mbanze nyibereke iriya foto ko yari profile picture yacu. Dore ngiyi ifoto ngiye gukuramo, ngiye kuyisiba mu kanya mpite ngaruka mbereke ko itakirimo. Uhita wongera wisubirire hahandi twanyuze mu kanya, kuri dore ngiyi foto ushaka gusiba, uhita uza uyikandeho, nurangiza uhite ujya hariya hari uturongo dutatu, uhite udukandaho, nurangiza uhite ukanda hano handitse ngo delete, uhite uhakanda. Are you sure you want to delete this photo? Urashaka gusiba iyi foto, nurangiza uyisibe, uhite ukanda hano handitse yes, uhite uhakanda, ibe iragiye nayo. Nurangiza uhite wongera usubire kuyireba ya foto. Urabona ko ya foto itagihari, na hahandi ubu ntabwo ikirimo, reka tubirebe. Urabona ko itagihari, ntayigihari. Nuko hano bitari refreshinga, ntabwo yagarukamo. Ubundi yose ugenda uyasiba. Urabona ko yari 8 ariko hasigaye 5. Hano hari niba hari 7, none hasigayeho 5, 2. Urabona ko 2 yasibitse. Niba bigufashije, kora subscribe kandi like, muri comment wandikemo icyo naza gukorera. Niba bigufashije, niba hari n'inshuti yawe byanafasha, ubyohereze. Turi kumwe, cawu cawu.